muhayikaze nanone kuri Blessed Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageza ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda buruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abadukorera comments, abakora like, abakora subscribe, abakora share, n'ukuri n'inkunga ikomeye mwamuduhaye. Kandi nkomeza no kubasaba ngo mudushyigikire rwose, musangize ibyigisho abo mubona byafasha, mukore like, muduhe comments, muduhe ibitekerezo, kandi mukore subscribe niba mugeze kuri channel bwa mbere. Reka turebe ikigisho gikomeye. Niba urambagizwa n'umugabo utabasha na rimwe kugira ikintu yaguha cyangwa se yagufasha ku bijyanye n'amafaranga, urimo urata igihe uwo n'umugabo utazagira ikintu akugezaho na rimwe. Ibi ngibi ni ibintu bikomeye cyane. Uzasanga abagabo bavuga bati abagore barakura, abakobwa barakura, abakobwa bati turashaka abagabo bafite ku mafaranga, abagore bati turashaka abagabo bafite ku mafaranga, ariko ni iki kicyihisha inyuma y'ibyo ngibyo? Reka twifashishe Bibiliya impamvu iba yihisha inyuma y'ibyo ngibyo. Turebye urwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya gatanu umurongo wa munani handitswe ngo ariko niba umuntu adatungabe cyane cyane abo mu rugo rwe, abayihakanye ibyizerwa kandi ababaye mubi hanyuma yutizera. Iyo bavuze Bibiliya ivuga umuntu, akenshi ivuga umugabo. Turebye mu itangiriro Imana ivuga ngo tureme umuntu, yahise irema Adamu, niwe wa mbere waremwe, Eva ava muri Adamu. Mu itangiriro igice cya mbere rero nshuti mukundwa wowe nkurikiye mugabo musore, ni inshingano zanyu kumenya ukuntu mubona amafaranga. Ni mufite inshingano zo kumenya gushaka amafaranga, kumenya gushaka ubutunzi, kubera ko igihe icyo cyo cyose umugore abana bazakenera ko ubitaho. Niba udashobora gutunga abo mu rugo rwawe, uburi mubi hanyuma y'undi muntu wese, uburi inyuma mubi kunyurusha abapagani bose. Rero iki niyo mpamvu nimo kubabwira abakobwa bagore, nimo mubambagizwa n'abagabo runaka. Umugabo ufite ingona mu mufuka bivuze ngo nashaka kugutwara cyangwa se mu kimwe, n'umuntu muzajyana mu rugo ukazaba umugabo, ukazajya ari wowe utunga urugo. Umugabo igihe cyose ufite plani zo kugira ahantu kugeza, bizagaragazwa n'ukuntu akwitaho mu bijyanye n'amafaranga. Ntabwo bivuze ngo uzakemura ibibazo byose by'umugore ku mafaranga, oya. Ariko rimwe na rimwe ubyibwirije mutarabana, uba ugomba kugira ikintu ubikoraho. Yaba ari ibibazo wumvishije afite atanabigusabye cyangwa se mu kimwe, wowe ushatse kumufasha gusa, kubera yuko umugabo ahava akagera ni umuntu ubasha kwitanga akagira ikintu akora. Buriya icyaha nicyo cyaje mu isi. Ahantu benshi bagiye bambwira ngo sinkakoreshe Bibiliya, ngo njye mvuga ibintu bisanzwe, ariko hari igihe biba ngombwa ko umuntu abivuga. Buriya icyaha kiza mu isi cyo cyatumye umugore abasha kuba yajya gushaka akazi nawe. Ubundi umugabo niwe wakabaye akora buri kimwe cyose, agakorera urugo rwe, akazana amafaranga, akazana ibitunga urugo rwe, ubwo ni umugore. Umugore akita ku byo mu rugo. Ariko uyu munsi bitewe n'ibibazo bigenda bibaho, umugabo ntahaza urugo wenyine, bituma umugore ajya kugira gute aramwunganira agashaka akazi. Niyo mpamvu rero niba uri umugabo cyangwa se uri umusore udazi gushaka amafaranga cyangwa se mu kimwe utazi kurekura amafaranga, uzagira urugo rubishye, kubera yuko uzahora uremerewe. Umugore cyangwa abana bagusabye ibyo bagusabye bakeneye uzaremererwa. Rero bakobwa badamu, uzitondere umugabo ufite ingona mu mufuka. Kandi nanone nawe ugomba kwitonda, kuko si byiza ko uhora usaba umugabo. Umugabo ufite ubwenge ntabwo umusaba, ahubwo abasha kumenya ko ufite ikibazo cyangwa akanabyibwira, akagutekerereza, akagukemurira ikibazo utanabimubwiye. Rero muramenye, ntabwo mvuze ngo abagabo bajye bahora bishyura fagitire zanyu, ngaho za makeup, ngaho imyenda, ngaho inkweto, ngaho ibiki byose, oya. Ahubwo umugabo ahava akagera, mba niryo zina ariko, umugabo agomba gufasha ab'urugo. Niyo mpamvu rero bitangira hakiri kare, bijya gushya birashyuha. Umugabo uzatunga urugo, umusore uzatunga urugo akabishobora, abitangira muri fiancaye, mwirambagiza, atanga impano yashoyeho amafaranga. Rero niba udafite ubushobozi
bwo kubasha kugira icyo utanga mugabo musore menya ngo uzabisha urugo nta bushake rero uzabufite ko urugo rwa ruzaryoha uko bizajya bikubira igihe bagusabye ibyo bakeneye mugabo wa nyawe mugabo muzima mugabo mwiza abazi gutanga umugabo udatanga n'umugabo udafite icyo azakumarira rero mugore mureke hakiri kare uko azakuyaza ubwonko no uzaba umugabo mu rugo kuko no uzahahira urugo uyu mugabo utagira ikinaguha muri fiancaye bivuze ko nimujya mu rugo azakwikoreza imitwaro y'urugo umugore ntiyakagombye kugira ikibazo cy'amafaranga mugabo umuri ruhande yabikubwira atabikubwira menya ngo utegetswe kugira rimwe na rimwe wibwirije ukagira ikintu ukora abagabo ni abantu bagomba kurekura bagatanga bagafasha abagore abakobwa bari mu buzima bwabo ariko iyo mvuze ngo uri mu buzima bwawe ni wa muntu umaze kwizera wemera neza ko rwose ari umuntu wawe wanyawe ntabwo ari wa mukuzi waje buri kanya gusaba buri kimwe cyose ahubwo ni umugore cyangwa umukobwa ubona ko nawe ari umugore ukubereye n'umukobwa ubereye kwa mu buzima bwawe kandi uryohe no kuba muri kumwe mu buzima bwawe rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye ntuzarindirize ko umugore hari ikintu agusaba abagabo mwubatse buri iyo umugore nagusaba azagusaba ibintu bihenze amafaranga menshi ayaye ariko uyo wibwiriza niba ari ukumwambika niba ari kumusokana niba ari kumujyana muri salo byose ukajya ubyibwiriza ni gake umugore azaye amafaranga iyo ubikora wabyibwirije amafaranga yose abona arayasiyevinga nyine akayazigamire ejo ariko igihe cyose utamwitaho amafaranga yose abona afata yawe agafata naye byose akabyaya noneho ko azasigara uvunika mu bwonko kubera ko wabuze ubwenge bwo kwita ku mugore ushinzwe kureberera wabuze kwita ku bana ushinzwe kurera rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze ekeye muri comments n'umushya kwica no kura like wa subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe igice cyo kwana namwe ari kumwe na Idohotel w'impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira. Bye-bye.